Shuti bakunzi ba mugisha group time uyu munsi ni wa munsi tubaganiriza ariko kandi tukaganira ku amateka nyarwanda amateka y'u Rwanda tukagaruka ku muco nyarwanda burya koko ngo agahugu katagiye umuco karacika uyu munsi turaza kugaruka ku mihango imigenzo n'imiziririzo byabaga mu Rwanda rwo hambere twifashishije igitabo cy'imihango imigenzo n'imiziririzo cya Musenyeri Aloyse Bigirumwami cyanditswe mu 1974 imihango imigenzo n'imiziririzo by'abantu n'umuco karande ukaba imvugo ngiro yarangaga abanyarwanda mu mibereho yabo ya buri munsi nshuti bakunzi ba mugisha group time tubahaye ikaze mu biganiro bitandukanye bya mugisha group time muri kumwe rero nange nta munoza Calixte tuje kuganira ku muco umuco nyarwanda burya ngo agahugu katagira umuco karacika reka uyu munsi twigarukire ku muco wa tugaruke ku mihango imigenzo n'imiziririzo byo mu Rwanda rwo hambere nshuti bavandimwe twagiye tugaruka ku mihango n'imigenzo ndetse n'imiziririzo byo mu Rwanda rwo hambere ariko kandi twifashishije igitabo cya Aloyse Bigirumwami ni igitabo rero cyanditswe mu 1974 banywanyi turi kumwe muri iki kiganiro imihango imigenzo n'imiziririzo by'abantu ni umuco karande ukaba imvugo n'ingiro yarangaga abanyarwanda mu mibereho yabo ya buri munsi ikaba yaririmo ibikorwa bikoreraga bo ubwabo ababakomokaho ndetse n'ibyo bari batunze byose ikaba yaragaragazaga neza imibereho imikorere ndetse n'imitekerereze y'abanyarwanda bo hambere kuko burya umuryango utaziririza urazima nshuti bavandimwe turi kumwe muri iki kiganiro burya ngo imihango imigenzo n'imiziririzo ni myinshi pe ndetse kandi hakaba ibikorwa hamwe ibindi bigakorwa handi bitewe n'agace bitewe n'abantu batuye imigenzo n'imiziririzo nyarwanda abanyarwanda bo hambere bari bayifitiye umwete ndetse banayitagaho cyane bayihimbira impamvu nyinshi ndetse n'ukuntu kwinshi byerekana ko abanyarwanda birwanagaho ngo babeho neza ngo babyare babyirure batarwara ngo bapfe gupfa n'iteka ariko abanyarwanda babaga banga gupfa ikitaraganya ibyo twakita nko gukenyuka nshuti bavandimwe mukurikiye mugisha group time imigenzo n'imiziririzo yabayeho abazungu bataragera mu Rwanda n'ubu kandi igikorwa ariko kandi uko iterambere irigenda riza uko ibintu bigenda bihinduka imigenzo n'imiziririzo bigenda bigabanuka ubu ngubu ariko bikaba bigenda bisigara ahantu hamwe na hamwe ahandi bigenda bikendera ikaba isigaye kandi ku bantu bamwe na bamwe abandi bataziririza cyangwa se ngo bayihe agaciro ndetse banayigendereho gusa kuba nayo ari myinshi bituma itagenda ngo ihere gutyo ako kanya nshuti bavandimwe hari imihango igenda icika imihango n'imiziririzo bigenda bicika hano mu Rwanda cyane cyane imihango n'imigenzo ndetse n'imiziririzo byerekeye ku nka ibi kandi ibijyana n'uko agaciro yari ifite hambere hashize atari ko inka ifite uyu munsi gusa kandi umuco urakura kandi ugenda wunguka kugeza ubu hari indi mihango imigenzo ndetse n'imiziririzo bigenda byaduka abubu batangiye kugenda abadukana bagerageza kuvangavanga ibya kera ndetse n'iby'ubu
Shuti bavandimwe turi kumwe muri iki kiganiro kuri Mugisha Group Time. Abafite amaso mujya mubibona, abafite amatwi mujya mubyumva. Imihango ariyo ya kera ikaba ari karande myiza, imigenzo myiza, ibizira bikwiye kuzirwa ndetse n'ibitazira ni ibikomoka mu Rwanda. Ibi kandi bikaba bigenda bishingiye ku butabera no ku mahoro ndetse no mu rukundo. Imihango ya kera ariyo karande mibi n'imigenzo mibi n'ibizira bidakwiye kuzirwa n'ibitazira bidakwiye kuzirwa. Ibi bikwiye gusigwa inyuma tukabyihorera kuko byica amahoro, ubutabera ndetse n'urukundo. Nshuti bavandimwe, ibi muzajye mubizirikana uko mugenda mukurikira ibiganiro tubategurira kuri Mugisha Group Time, tukaba tuzagenda tubibagezaho. Nshuti bavandimwe, reka duhere ku mihango y'abantu. Umuntu ukuwundi hari imihango igenda iziririzwa. Umuntu azira kurya abyina. Nshuti ibavandimwe, ibi ibijyanye n'umuco nyarwanda, aho kizira kandi kikaziririzwa kurya uri kubyina. Abanyarwanda ba kera rero bavugaga yuko ibingibi ari ugukenya abene so, ari ugukenya abene nyoko. Iyo umuntu ashaka kuvuga undi muntu akavugishwa, akavuga undi atashakaga kuvuga arongera akarisubiramo ati nawe arakavugwa. Iyo utamusubiye mu izina ngo umuvuge, kuba ari ukumukenya. Juti bavandimwe, iyi ni imyumvire ndetse n'umuco w'Abanyarwanda. Ibi ngibi byakenyaga umuntu uho wabaga uwashatse kuvuga ntumuvuge, ukavugishwa ukavuga undi, wabisubiragamo ukagira uti nawe arakavugwa kugira ngo utamukenya. Iyo umuntu arya maze agakorwa n'agakorora, bagira ngo avuzwe n'umuntu, ariko kandi uwo muntu akaba amukunda kandi ngo burya aba amuvuze neza. Naho iyakozwe atari kurya, aba avuzwe n'umwanzi we kandi akaba amuvuze nabi. Nshuti bavandimwe, turi kumwe hano muri iki kiganiro kuri Mugisha Group Time, twababwira yuko mu yindi miziririzo ndetse n'imihango bavuga yuko iyo umuntu ateye undi ingata cyangwa se ikibo, kuba ari ukumusurira gupfa atabyaye, cyangwa se abyara abakobwa gusa, cyangwa se akabyara ikimara kitazagira icyo kimumarira. Uwatewe ingata cyangwa se ikibo areba agate kose abonye akakamutera agira ati naguteye abana abenshi. Juti bavandimwe, iyi ni imihango ndetse imigenzo n'imiziririzo by'Abanyarwanda bo hambere. Umuntu azira gusukira undi amazi atayanyujije mu nkondo y'uruho, uku nguku ngo kuba ari ukumusurira kuzacika nkayo. Juti bavandimwe, wenda ubu ngubu ntago baba babasha kumva uruho neza icyaricyo, ariko ni igikoresho Abanyarwanda bo hambere bifashishaga hatarazwa umwaduko w'ibikombe ndetse n'ibindi bintu ushobora gukoresha udahisha. Bavandimwe mukurikiye Mugisha Group Time, iki cyari igikoresho cy'ingenzi mu Rwanda rwo hambere, aho rero Abanyarwanda abafataga igicuma bakagikata neza bakazajya bagikoresha badaha haba amazi cyangwa se amarwa. Mu yindi mihango ndetse n'imiziririzo, umuntu
ntiyakura undi uruvi ngarumwereke. Uru ruvi ngo rwamukenya ndetse rugatuma ahuma ntabashe kubona neza. Nuko abanyarwanda abo hambere babyumvaga, ariko bavandimwe ngo ntakabura imvano. Umuntu azira guhereza undi ikintu agicishije mu mugongo. Ibi ngibi ngo byashoboraga kuba byamuteranya nawe bigatuma abangana ku buryo bukomeye rwose. Shuti ibavandimwe, ntago twagenda tutababwiye ko burya ngo kizira gutera undi imbuto. Iyi imbuto batera mu butaka kugira ngo imere. Ibi ngo ni ukumutera kunanuka, akaba yanananuka cyane ibigeze ku rwego utatinya kubyita kuzingama. Bavandimwe, iyi ni imigenzo ndetse n'imiziririzo by'abanyarwanda bo hambere. Umuntu uzi igucuranga neza cyane, haba inanga, umuduri, iningiri n'ibindi ibikoresho abanyarwanda bifashishaga abacuranga, iyo ashaka kubyigisha mugenzi we akarabira mu ntoki ze, maze ibi ngibi ngo bigatuma abimenya adatinze. Nkuko twabibabwiye, imihango, imigenzo ndetse n'imiziririzo ni myinshi cyane, ntago wabivuga aka kanya ngo birangize. Ariko kandi iki ni igice cya mbere cy'imihango n'imigenzo ndetse n'imiziririzo twabateguriye, ni mu gihe tuzabagezaho n'ibindi ibice kugira ngo tubashe kuyibagezaho yose uko yakabaye. Reka rero dusoreze kuri uyu nguyu. Umuntu ngo iyo ari umwe n'umusazi burya ngo nawe arasara, nicyo gituma rero birinda cyane abanyarwanda bo hambere baririndaga cyane bakirinda umusazi. Ariko babaga batinya cyane ko babaruma kugira nabo badasara. Gusa uko iterambere rigenda ariza, uko ikoranabuhanga ndetse abantu bunguka ubumenyi, ubu ngubu turabizi ko abantu bafite uburwayi bwo mu mutwe cyane cyane yuko batakitwa abasazi, ubu ngubu ari abarwayi bo mu mutwe n'abantu nkatwe, kandi tuba tugomba gufasha kandi tugasigasira ubuzima bwabo, cyane cyane ko nabo ari abantu bafite uburenganzira bwo kubaho. Shuti ibakunzi ibamugisha group time, reka iki kiganiro cyacu tugisoreze hano, ariko kandi tuzakomeza kubagezaho n'indi migenzo ndetse n'imihango ndetse n'imiziririzo by'abanyarwanda baziririzaga bo hambere. Reka tubifurize amahoro n'amahirwe, kandi mukomeze kugira ibihe byiza.